Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaho umugisha abarinde, Uhoraho abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uhoraho abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, Uhoraho abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho ubugingo bwanyu, roho zanyu n'imitima yanyu. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, Uhoraho abababarire kuko mutazi ibyo murimo. Uyu munsi turacyakomeza mu nzira ya za rituweli. Tugiye kureba uko abemera kandi bagendera mu nzira ya Kiliziya Gatolika, donc abakatolike, mushobora kwiyambaza ibikomangoma 12 by'intambara. Ibyo bikomangoma 12 by'intambara ni Saint Antoine, Mutagatifu Antoine, Mutagatifu Ambroise, Mutagatifu Luka, Mutagatifu Mikaeli, Mutagatifu Charles, Mutagatifu Mariko, Mutagatifu George, Mutagatifu Matayo, Mutagatifu Thomas, Mutagatifu Paul, Mutagatifu Yakobo, Mutagatifu Andrea. Ahangaha rero abangaba 12 mvuze nibo biswe ibikomangoma 12 by'intambara. Iyi rero ni invocation de 12 princes de guerre. Itangira ivuga gutya, ndabanza mu Gifaransa, hanyuma impamvu mbanza mu Gifaransa ntimukagira ngo wenda no gushaka gushyira Igifaransa hejuru kurusha ibindi, kandi niyo nagishyira hejuru nyikunda nta kibi kirimo. Ariko impamvu uvuga mu Gifaransa ni ukugira ngo ababasha kumva uru rurimi bo bashobora kwisobanurira neza mu Kinyarwanda kurusha uko jyewe nabisobanura. Invocation des 12 princes de guerre. Vous, les 12 princes de guerre, Saint Antoine, Saint Ambroise, Saint Luc, Saint Michel, Saint Charles, Saint Marc, Saint Georges, Saint Matthieu, Saint Thomas, Saint Paul, Saint Jacques, Saint André, vous les 12 princes de guerre, je vous invoque, dépêchez-vous d'accourir avec vos fourches, et que mes ennemis, plus nombreux que les sables de la mer, tombent sous les éclairs explosifs de vos prunelles. Saint Antoine, Saint Ambroise, Saint Luc, Saint Michel, Saint Charles, Saint Marc, Saint Georges, Saint Matthieu, Saint Thomas, Saint Paul, Saint Jacques, Saint André, princes de guerre, je vous invoque à nouveau. Dépêchez-vous d'accourir avec vos fourches, et que mes ennemis attendent les os et les chairs grillées sous le poids de vos boucliers, plus lourds que les montagnes de la terre. Comme vous avez terrassé Satan, Saint Michel, exterminez pour moi mes ennemis, renvoyez-les dans l'abîme qui les est préparé. Donnez-moi le repos de la tranquillité, la paix que les méchants ont ravie de moi. Je vous supplie, ô Saint-Ange, dorénavant mes protecteurs, fermez la bouche de mes ennemis pour qu'ils ne puissent me faire aucun mal. Brouillez leur cerveau, leurs pensées, confondez leurs projets pernicieux et leurs complots. Portez la discorde et la division dans leur maison et dans leur réunion, afin qu'ils se détournent de moi et s'entre-déchirent. Que seulement ma langue mon esprit et mes idées soient déliés et persuasifs
au milieu de ce peuple barbare de sourds, muets et d'aveugles. Un pater, un ave, psaume 3, psaume 25, psaume 35, psaume 58, versets 7 à 10. Rero iyo ngiyo yari iyo invocation aux 12 princes de la guerre. Ngiye kugerageza kwisobanura mu Kinyarwanda ko mbishoboye, hanyuma ababishoboye namwe mwajya musobanurira bagenzi banyu, ndetse abazi Igifaransa kundusha mushobora kujya muyisobanura mukayoherereza inshuti zanyu kuri WhatsApp cyangwa Telegram cyangwa n'ahandi, kugira ngo mubafashe mu bihe bibi baba barimo bakomerewe. Iyi rero mu Kinyarwanda ngenekereje iragira iti: mwebwe bikomangoma 12 by'intambara, Mutagatifu Antoine, Mutagatifu Ambroise, Mutagatifu Luka, Mutagatifu Michel, Mutagatifu Saint Charles, Mutagatifu Mariko, Mutagatifu George, Mutagatifu Matayo, Mutagatifu Tomasi, Mutagatifu Paul, Mutagatifu Jacques, Mutagatifu André, mwebwe ibikomangoma 12 by'intambara, ndabatabaje mwihute cyane na furushe zanyu. Furushe ni igiti kiba kiriho amenyo atatu y'ibyuma, bajya bavuga yuko iyo ujombye umwuka mubi nyine ugenda. Furushe kimeze nk'ikanya, ariko kikaba ari icyuma gifashe ku giti kirekire, nk'igiti kijya koresha nka bya biti by'imyeyo. Rero icyo cyuma kiba gifite amenyo atatu, nicyo bita furushe. Mwihute na furushe zanyu, abanzi banjye benshi kurusha umucanga wo ku nyanja, bagwe bagushijwe n'imirabyo iturika iva mu mboni z'amaso yanyu. Mutagatifu Antoine, Mutagatifu Ambroise, Mutagatifu Luka, Mutagatifu Michel cyangwa Mikayire, Mutagatifu Charles, Mutagatifu Mariko, Mutagatifu George, Mutagatifu Matayo, Mutagatifu Thomas, Mutagatifu Paul, Mutagatifu Jacques, Mutagatifu Andrea. Bikomangoma by'intambara, ndabatabaje nanone, muze muze mwihuta cyane na furushe zanyu, abanzi banjye bumve amagufwa yabo n'inyama zabo zitwitswe zihiye, ziremerewe n'ingabo zanyu. Ingabo ni za zindi bakoresha bakinga imyambi cyangwa se barimo kuranga imyambi n'amacumu. Baremerewe n'ingabo zanyu ziremereye kurusha imisozi yo ku isi, nk'uko mwatsinze Satani, nk'uko watsinze Satani. Mutagatifu Michel, urimbure abanzi banjye, ubohereze ikuzimu aho bateguriwe. Mpa ukuruhuka mu mahoro, mpa amahoro Abanyarwanda, mpa amahoro abagome banyambuye, mpa amahoro abagome banyambuye. Ndagutabaje, ndabatabaje ni mu bwinshi au pluriel, ndabatabaje batagatifu ndetse namwe bamarayika, mwebwe kuva uyu munsi mubaye abandinda. Mufunge umunwa w'abanzi banjye ntibabashe kongera kungirira nabi. Ubwonko bwabo, mu bwonko bwabo bavangirwe, mu bitekerezo byabo ndetse no mu mishinga yabo mibi n'ubugambanyi bwabo bavangirwe. Mushyire kutumvikana
no gutandukana hagati mu mazu yabo, inama zabo bazihindukize bazinkureho, ahubwo bamarane hagati yabo. Ururimi rwanjye rwonyine, roho yanjye, ibitekerezo byanjye bibe bigororotse kandi babyumve babyemere. Aba bantu b'abagome batumva, batavuga kandi batanabona. Uvuga dawe uri mu ijuru imwe, ndakuramutsa Mariya imwe, ukavuga Zaburi ya 3, ya 25, ya 35, ya 58, hanyuma ukagenda usoma kuri izo zaburi, buri zaburi genda usoma kuva ku murongo wa 7 kugera ku wa 10, ku murongo wa 7 kugera ku wa 10. Ntabwo izo zaburi uzivuga zose, ahubwo ugenda kuri zaburi ya 3 ukajya ku murongo wa 7 n'uwa 10, kuva ku wa 7 kugera ku wa 10, iya 25 umurongo wa 7 kugera ku wa 10, iya 35 umurongo wa 7 kugera ku wa 10, iya 58 umurongo wa 7 kugera ku wa 10. Ahangaha rero uba witabaje ibikomangoma 12 by'intambara. Hari nanone indi rituel abagatolika bashobora gukora, ariko iyi ngiyi isaba kujya ku irimbi kandi abantu barabitinya, niyo mpamvu numva ntayibabwira. Iyi ngiyi ni rituel ukora ari kwa 4 isaa 4 za mu gitondo, ukagenda ukajya ku irimbi ufite umufungo w'indabo. Iyo ugiye kwinjira ku irimbi, ubundi amarimbi menshi aba anafunze afite ikintu kimeze nka bariyeri cyangwa se za porotaje. Iyo ukinjira mu irimbi uhita uhindukira ukareba iburyo bwawe, ugahita uvuga ngo Mutagatifukazi Radegonde, Sainte Radegonde, je vous demande la permission d'entrer, ngusabye uruhushya rwo kwinjira. Ahangaha rero uragenda ukajya ahantu hari imva, ukahavugira ibyifuzo byawe, hanyuma warangiza ugashyira za ndabo aho ngaho kuri iyo mva iyo ari yo yose. Iyo bukeye, ubwo ni kwa 5 isaa 4 nanone, ugomba kuba uhageze, ukongera ugahindukira winjira ukareba iburyo, ukavuga uti Mutagatifu Radegonde, ngusabye uruhushya rwo kwinjira. Ukagenda ugafata za ndabo wari washyize kuri ya mva, urumva ko zaharaye, hanyuma ukagenda ukazishyira muri litiro 2 z'amazi wavomye y'isoko, ukagenda ukavangamo na litiro 2 z'umugezi utemba, ugashyiramo litiro 2 z'amazi ya robine, ugashyiramo umuti bita baume commandeur, ugashyiramo na lavande itukura. Hanyuma isaa 6 ukavuga uti wowe kanaka, nzi yuko uri hano kandi nzi ko unzaniye, ukavuga bya bindi byose wasabye, ugahita uvuga uti none ndakwishyuye. Ugafata buji y'umweru ukayicana, hanyuma warangiza ukinjira muri ya mazi yose harimo bya za ndabo washwanyaguje, za ndabo nyine wavanye kuri ya mva, zimwe wari wajyanye imbere, za ndabo ubu wazishwanyaguje muri ziriya litiro zose z'amazi, ukagenda ukicara muri ayo mazi ukayamaramo isaha uyiyuhagira, wicaramo. Iyo udashoboye kubona ikintu kinini ukwirwamo, bisaba ko waba ufite ikintu uhagararamo, hanyuma
ukajya udahisha igikombe uyisukaho asubira hahandi, yamara no kugeramo uhagazemo ukajya ukomeza ukayimenaho. Icyangombwa ni ukumaramo isaha. Ngayo nguko. Hari akarituwere koroshye nabonye ushobora gukoresha igihe nk'umuntu akubereye mu nzu akaba yaranze kukwishyura. Icyo ni kimwe. Ukaba umutinya se kuko yaba ari umuyobozi, ukavuga uti nayivamo arasiga ampitanye, cyangwa se ukamutinya nubwo yaba atari umwicanyi. Abayobozi ntabwo simvuze ko abayobozi ari abicanyi, ariko hari igihe ubwawe uba wifitiye ubwo bukavuga uti uyu muntu ninyimukuramo simbikira. Rero niba ubona atakwishyura, icya mbere ni icyo ngicyo, ko batakwishyura bitihise. Wayimuhaye ku mafaranga makeya, musezerana ko uzamwongeza. Igihe cyo kumwongeza kigeze arakugangarana, ntiyayivamo, amafaranga ntiyayongera. Ahangaha iyi rituweli ndagira ngo mbamenyeshe ko uyikora iyo uwo muntu ari mu nzira yo kuguhemukira. Donc nta kwishyura, cyangwa se ayo wamwongeje niba nawe utari mu makosa yo kongeza uko wiboneye ngo nuko ufite inzu, ukabuze ko umuntu donc afite ikintu kibi arimo kugukora kandi ari mu nzu yawe. Ese ni igiki ushobora gukora? Nta rituweli yindi uri bukore. Uragenda ushake inyoni yitwa Merle. Inyoni yitwa Merle, muze kubyandika, murabona ishusho yayo. Nimubona ishusho mushobora kuyimenya mu izina ryayo rya Kinyarwanda. Hanyuma numara kuyifata urayikuraho ibaba rimwe ryo ku murizo rirerire kurusha ayandi, ryo ku murizo. Bitihise ufate ibaba ryo ku mababa y'iburyo urikureho. Hanyuma uze muri rwa rupangu rwawe urebe, ushobora kuza muje gukoresha utuntu uduki, ugafata rya baba, wa muntu atakureba, nta n'umuntu wawe ukureba, ukaritabaho mu rupangu. Ari buryame aburi bitotsi muri we, afata umwanzuro wo kuva aho hantu, yumve ntahashaka, yumva arahanze. Icyo nzi cyo mu masaha 24 araba agiye. 24 araba agiye, atanagusezeye, atanakwatse preyavi. Icyo ni ikintu gikora, narabibonye inshuro ebyiri, ndumva zihagije. Rero kuba navuga yuko ibyo bintu bikora. Hari igihe umuntu aba gushaka kandi uzi neza ko agushakira nk'ibintu bibi, ukaba uzi ko nazi umunsi mwabonanye uzumva inkuru mbi cyangwa azakubwira ibintu bibi, akaba kugenza, akaba kugendaho. Ese ni icyo wakora kugira ngo uwo muntu atazazi iwawe? Ahora abigambirira ariko ntazigera ahagera, ndetse no mu nzira ntimuzigere muhura. Ufata icupa rya kora, ugashaka umuhondo w'igi ukawushyiramo, ukavuga icyifuzo cyawe. Hanyuma ugafata iryo cupa ukagenda ukaritaba umutwe ucuritse imbere y'inzu yawe. Ukaritaba ku buryo indiba yaryo itagaragara, donc ukashaka ahantu ritaba harehare nka muri santimetero 50-60, hanyuma ukaricurikamo. Rigomba kuba ripfundikiye. Kora murayizi, muri ibihugu bya za Mali, bya Guinée Conakry, Senegal se gutyo, ibihugu byinshi byo muri Afurika y'Uburengerazuba iyi kora irahaba. Fata rero icupa ririmo kora nyine, hanyuma rikaba rituzuye neza, ugasukamo wa muhondo w'igi, ugapfundikira, ugacurika.
ahangaha rero uwo muntu iteka azajya atekereza kuza iwawe, arware kokorishe, arware diyare, arware mu nda, ku buryo kugutekereza bizajya bimutera ubwoba, ashake kuza bimunanire, umugangarane, umubane ubukombe. Hari rituwere ukora iyo umuntu avuye nko kugusura ukabonana umuntu ufite negativite nyinshi, nta cyiza kimugenza. Kugira ngo atazagaruka iwawe wakora iki? Nava kugusura agiye ugende ushake umunyu, umunyu wahawe umugisha, donc urisharije, cyangwa se niba ufite umunyu ujye ukoresha ku cyo bita exorcisme, kwirukana imyuka mibi. Hanyuma namara kugenda uze kuwufata uwujugunye imbere y'umuryango wawe, urimo uvuga uti: lumière toute puissante, protège ma maison contre cette personne et faites qu'elle ne puisse plus y entrer par la barrière de votre puissant corps, qu'il en soit ainsi. Kuvuze uti: rumuri rushobora byose, rinda inzu yanjye uyu muntu, kandi ukore ku buryo atazongera kuhinjira kubera bariyeri y'umubiri wawe ushobora byose. Bibe gutyo. Bavandimwe rero, tugiye kureba indi rituwere yo kwirukana ikintu kibi kikugendaho uba utazi icyo ari cyo. Si ijisho ribi wenda gusa, ahubwo ubona ko ufite ikintu kikugendaho cy'inyatsi cy'umwaku, urarwara, urarwaza, urapfusha, urahomba, ibintu byawe byose bigenda intambike. Ahangaha rero hari rituwere wakora. Hanyuma ahangaha tugiye mu cyo bita la magie du ciel, donc magie y'ijuru. Hakaba harimo amasengesho uvuga. Ahangaha ikintu ushobora gukora ni kimwe, ni ugucana ububani bwa uriba, icyo ni kimwe, no gucana buji y'umweru. Buji y'umweru utayibonye wacana buji y'uwo munsi. Niba ari kwa kabiri nk'ubu wacana itukura, kwa gatatu ugacana indi, kwa kane gutyo buri munsi ugira buji yawe. Hanyuma utabonye buji ushobora gucana ububani bwonyine, ariko ububani nibwo bwa ngombwa kuko nibwo buzamura isengesho. Hanyuma rero ahangaha uvugamo amazina akomeye y'Uwiteka ugasenga. Ugira uti: Barinasa, Retias, Bicera, Agra, Tetragrammaton, Adonai, Grand Seigneur, admirable, secourez-moi, délivrez-moi de tout danger, de la mort de l'âme et de celle du corps, et des pièges de mes ennemis, tant visibles qu'invisibles. Ainsi soit-il. Ugakomeza uvuga aya magambo uti: délivrez-moi de l'homme méchant, délivrez-moi de l'homme injuste, ceux qui dans leur cœur ne songent qu'au mal, comme le serpent, ils aiguisent leur langue. L'homme à mauvaise langue ne prospérera pas sur terre. Je sais que le Très-Haut fera justice. Hanyuma iri sengesho urivuga inshuro imwe ku munsi. Ahangaha iyo ushatse kumaximiza ibisubizo urivuga isaa 9 z'ijoro. Ushaka kugira ngo bigira imbaraga kwisukura, ugacana ububani bwawe ugahita urivuga, kongera ukiryamira. Ngiye kugerageza kubisobanura mu Kinyarwanda.
Barinasa, Retias, Bichela, Agla, Tetragrammaton, Adonai. Grand Seigneur admirable, mwami wanjye w'igikundiro, ntabara, nkiza ikibi cyose, urupfu rw'ubugingo n'urw'umubiri, imitego y'abanzi banjye igaragara, abagaragara n'abatagaragara. Ugakomeza uvuga uti nkiza umugome, unkize urenganya, ba bandi mu mitima yabo bibwira ikibi gusa, kimwe nk'inzoka batyaza ururimi rwabo, kandi uw'ururimi rubi ntazarama ku isi, nzi ko usumba byose azandengera. Ahangaha rero byari uburyo bwo kugira ngo wikureho icyo kintu kibi cyanze kukuvaho. Rero hari na protection ushobora gusaba, uburinzi bwawe bwabo mubana ndetse n'aho utuye, kandi wakoresha umunyu usanzwe. Ariko ugize umugisha ukabona umunyu munini w'inyanja, wa wundi dusanzwe dukoresha, niwo wakoresha. Uriya munyu munini w'inyanja utawufite wakoresha usanzwe, ariko iyo ukoresheje, iri ni ibanga ry'abamagicien, iyo ukoresheje uriya wo mu nyanja munini, uba ukubise ahababaza. Urafata uyu munyu munini ufate mu kiganza cyawe cy'ibumoso, uvuge amagambo akurikira. Urafata umunyu wuzuye ikiganza cy'ibumoso, ntuwushyirishemo ikiganza cy'uburyo. Uwo munyu kuwukoraho bwa mbere bibe kuwukoraho n'ikiganza cy'ibumoso, uwusuke mu kiganza cy'ibumoso udakojejemo intoki z'ikiganza cy'iburyo. Uravuga aya magambo rero uti Tetragrammaton, Scota et Gardora, Esprit supérieur qui protège les biens et les gens, je vous appelle de toutes mes forces et je vous demande de veiller sur moi jusqu'à ce que je sois libéré de la malchance. Qu'il en soit ainsi pour toujours et que mes ennemis tremblent de votre puissance illimitée qui rayonne comme la lumière. Iri sengesho ugomba kurikoresha igihe wumva ubikeneye cyane, hanyuma kandi ukarivuga inshuro 3 iminsi 7. Ku munsi urivuga inshuro 3, ukabikora iminsi 7. Tetragrammaton, Scota na Gardora, myuka yo hejuru irinda ibintu n'abantu, mbahamagaje imbaraga zanjye zose ngira ngo mu ndengere kugeza igihe nzakurwaho umwako. Bibe gutyo kandi iteka ryose abanzi banjye badagadwe kubw'imbaraga zanyu zitagereranywa, zibengerana nk'urumuri. Ngerageje kubisobanura uko nshoboye. Hanyuma rero hari rituel nabahaye uvugamo imyuka 7, ijeni iba ku masi ku mibumbi 7 hamwe n'abamarayika baho mwarayibonye. Ariko hano ushobora nanone no gukoresha iri sengesho. Hano ugiye guhamagara ubukungu, ariko ubukungu buje mu nzira nziza. Ubwo bukungu ndetse bubona ubukungu bwa roho yawe n'ubugingo bwawe. Donc ubugingo bwawe barabohorwa, bugakira mu nzira yo kumva neza imyumvire yo mu mwuka, roho yawe igategeka amarangamutima n'ibyiyumviro byawe. Amarangamutima ntajye hejuru cyangwa se ibyiyumviro byawe, umubiri wawe nawo ugakoreshwa ibikwiye.
tangira uvuga uti au nom de l'esprit de cette planète Mercure, Vénus, donc au nom de l'esprit de cette planète, Mercure, Vénus, la Lune, Mars, Jupiter, Saturne et le Soleil, je demande la grâce d'une richesse immense pour moi et mes proches, qu'il en soit ainsi pour les siècles sacrés des siècles. Hanyuma iyi formule uyivuga inshuro 7 ku munsi amezi 3, ntusibemo n'umwe, ntabwo ari ikintu kirekire uba uvuze. Uravuze uti kubw'umwuka uyobora imibumbe 7, umubumbe wa Mercure, wa Venus, ukwezi, Mars, Jupiter, Saturne n'izuba, ndasaba impano y'ubukungu, y'ubukire cyangwa se ubukungu sinzi uko nabyita, y'ubukire bwinshi kuri jyewe n'abanjye, bibe gutyo kubw'ibinyejana bitagatifujwe n'ibindi binyejana. Kandi nguko ahangaha rero ni amasengesho icyo bita les prières célestes cyangwa se la magie divine. Reka ndarebera kandi karituwe nsoze kino kiganiro. Iyo urebye za rituweli ziba ziriho usanga ugiye uzivuga ugafata umwanya bikamera nk'akazi kawe hari icyo wageraho. Rero tugiye kureba rituweli yo gushaka akazi, kandi akazi keza. Mu gitondo ukibyuka, nta muntu uravugisha, nta n'amazi urashyira mu kanwa, erekeza iburasirazuba ucane ububani kugira ngo isengesho ryawe rizamuke, ucane ububani bwa buri ba, hanyuma uvuga uti par l'esprit des 9 planètes et le mot sacré, Adam, Argar, Adonai et Tétragrammaton, la main impérieuse agit tandis que la volonté avance sans faiblir. Je veux de tout mon cœur un bon emploi, car l'homme est sur terre pour accomplir son œuvre. Je veux participer à l'œuvre du monde. Moi aussi, je vais avoir ma part de lumière et un travail qui réponde à mes mérites. Que la magie s'accomplisse. Kubw'imyuka y'imibumbe 9 n'amazina aziririjwe y'iyo mibumbe, Adamu, Arigari, Adonai, Tetragrammaton, ikiganza kiyoboye kirakora mu gihe ubushake bwigira imbere nta gucika intege. N'umutima wanjye wose ndashaka akazi keza. Umuntu ari ku isi kugira ngo arangize umurimo we yahawe. Ndashaka kugira uruhare mu murimo wa hano ku isi. Nanjye ndashaka uruhare rwanjye rw'urumuri kandi n'akazi kajyanye n'ibyo nkwiriye. Maji ishyirwe mu bikorwa. Ahangaha rero aba ari gahunda. Gusa ikintu cyangombwa, ntuzabyuke uvuye mu ipantaro cyangwa uvuye mu ijipo ngo uhite ubivuga. Ugomba kuba wisukuye, wiyuhagiye bisanzwe, atari bya bindi ukaba usa neza, nta bintu by'imyanda. Nanone uhamagara ubukungu
buri gitondo wajya ubyuka ugacana ububani warangiza ukavuga iri sengesho. Tétragrammaton, tu es le nom de Dieu, enlève ton masque sacré et avance, couronné de lumière vers moi. Je te conjure au nom de Dieu, ton maître, par les 4 paroles sacrées d'Agla, Moïse, Io, Zati, Zata, Abata, par les cieux que tu habites en gloire. J'appelle la fortune de mes voeux. Apporte-moi la fortune qui brille et qui peut faire mon bonheur terrestre. Tetragrammaton, uri izina ry'Uwiteka, kuraho ikigukingiye mu maso, wigira imbere wuzuye urumuri unyegera. Ndaguhamagaye ku izina ry'Uhoraho ukuyobora, kubw'amazina ane aziririjwe, kubw'amagambo ane aziririjwe cyangwa amazina ane aziririjwe ya Agra, ya Moyize, ya Iyo, ya Zati, Zata na Abata, kubw'amajuru utuyemo mu bwami bwawe, mu cyubahiro cyawe, mpamagaje ubukungu mu byifuzo byanjye. Nzanira ubukungu bubengerana bushobora kuzampa ibyishimo hano ku isi. Iyo ngiyo wajya uyivuga buri gitondo, kandi gahoro gahoro ugenda ubona kubohoka kw'ibyawe ariko mu buryo wowe utakekaga. Nicyo cyiza cy'ibi bintu. Inzira zimwe na zimwe zakagombye kuba zaratumye ugera ku bintu runaka ziba zarafunzwe n'ibijisho bibi, n'imyaku n'amagambo y'imitongero n'imivumo. Ibyo byose bigenda bikurwaho. Kambarebere akandi hanyuma ikiganiro gisoze. Rituel ngiye kubaha ni rituel yoroheje cyane, gusa rituel iteka bavandimwe mujye mumenya ikintu, isi turimo ni isi y'ibifatika. Rituel tuyikora twerekeza mu isi y'ibidafatika kandi bitagaragara ku maso y'umubiri, ahubwo bigaragara ku maso y'ubugingo, kugira ngo dusature ikirere kidutandukanya, dusature umuryango, twambukiranye umuryango utuvana mu isi y'ibifatika tujya mu bidafatika. Ugomba swat kuba wacanye buji, swat kuba wacanye ububani. Buji kuko zimaze igihe zibura ushobora gukoresha ububani bwa Oriba buba buhagije. Ikindi mujye mumenya ko ushobora gufata buji y'ibara iryo ariryo ryose ukayita ibara ushaka, kereka buji y'umweru yonyine niyo udashobora guhindura, ariko ushobora gufata buji y'ubururu ukayita iy'umweru, ushobora gufata buji y'umuhondo ukayita iy'umweru. Ibyo twagize mu kiganiro byahise cyane. Buji isimbura izindi zose ni iy'umweru, isimbura n'iy'umukara, na buji y'umukara isimbura izindi zose, ariko ntabwo ishobora gusimbura iy'umweru. Buji y'umukara isimbura izindi zose, ariko ntabwo isimbura umweru. Ariko umweru usimbura buji zose zibaho, ariko umweru nta buji iwusimbura. Umweru n'umweru. Hari igihe tugera gutya tukabona mu rugo hari desordre, ukabona intonganya, ukabona ibintu bimeze gutyo byabaye nabi, hanyuma ukabona ko birimo umwuka mubi, umwuka w'intonganya umuke. Hagarara urebe iburasirazuba, uvuge ijambo Elowa. Urebe amajyepfo, uvuge iryo jambo nanone. Urebe ibirengerazuba, uvuge iryo jambo. Urebe mu majyaruguru, wongere uvuge iryo jambo Elowa. Nuko ryandikwa ni E na R ndende na O na A.
ngayo nguko. Ahangaha rero numara kubivuga ureke ububani bukomeze bwake, wowe usubira inyuma ugendesha umugongo, usohoke ufunge aho umaze kubivugira. Ububani nibumara gushira ubone kugarukamo, ugende umene ibisigazwa ivu, hanyuma ubwo hari imbaraga z'ijuru ziri butabare izo ntonganya n'amahane bishire mu rugo n'iyo desordre. Murakoze rero bana buhoraho. Ikibazo mwajya mugira mwajya mumbaza kuri WhatsApp ndimo nkoresha ni 0782 74 13 99. Ikindi abari hirya no hino mukeneye buji nkeya z'umweru, hari izindi mfite n'izitukura n'ubururu n'icyatsi, mushobora kunyandikira mugakora commande mukohereza amafaranga, hama nkabwira umuntu akaziboherereza mukajya kuzifata kuri kuriye. Nyinshi hariya mu mujyi handi n'abarangiye zarashize, hasigaye nkeya, ariko ububani na soje n'ibindi barabifite mwajya kurebayo. Simperuka no kuvugana nabo ngo menye niba bazaza kurangura ibindi, ariko ibyinshi baracyabifite. Nuko ubwo rero nibaramuka bambwiye ko bashaka ibindi, nzohereza umushoferi abijyaneyo bibashe kubageraho aho muri hose. Uhoraho abarinde. Uyu munsi ni kwa kabiri, ni umunsi wa planete Mars. Nujya gukora rituwere ijyanye n'uyu munsi ucane buji itukura, ni na buji ijyanye n'ururove. Ushatse wakwandikaho izina ry'ukunda n'izina ryawe umanura, warangiza ugasigaho ubuki cyangwa amavuta ya elayo, warangiza ukayicana, hagati yanyu hakaba amahoro. Urandika kuri iyo buji ukoresheje kirida, wandike izina ry'uwo mukundana, ry'umugore wawe, ry'umugabo wawe cyangwa uwo mukundana ubona hatangiye kuzamo ibintu bibi. Wandikemo urugero izina ryawe, wenda witwa Yohani, gusa Yohani burya ntabwo ari izina njye nemera, ahubwo wavuga uti nitwa Munyankindi ni urugero. Hanyuma inyuma wandike kumukera, umugore wawe niba ariko yitwa. Kundi urugero ntanze ntimushyireho kumukera, urashyiraho izina ry'umukunzi wawe, ry'umugore wawe. Ariko ubonye amazina yanyu ari magufi ku buryo ajyaho yombi, dore ukuntu bikora. Urandika Munyankindi, ushyireho umusaraba plus kumukera, urahera hejuru ku rudodo umanura, no ku rundi ruhande rwa buji naho wongere ubyandikeho, noneho ho utangize kumukera plus Munyankindi. Nurangiza hahandi kirida yagiye isharura haje n'utuntu tw'uduferege, usigemo ubuki bw'umwimerere. Ubuki n'ubutabufite ukoresha amavuta ya elayo, usigishe igikumwe cy'iburyo, usigemo bujojobe cyangwa ayo mavuta jojobe, usiga umanura, urasiga umanura. Hanyuma nurangiza uyicane, uyireke yake ishire. Bibaye byiza aho wayicaniye wahashyira ubandi bwa buriba, ubwo bubandi bukaba bwaka ku ruhande buri ibumoso, buji iri iburyo. Hanyuma ugafata ifoto yawe n'iya mugenzi wawe ukazishyiramo aho ngaho hagati y'ubane na buji. Ubwo uba ukoze gahunda nziza bidasaba ibintu byinshi kandi ikomeye. Uhoraho abarinde.